irangamuntu y'ikoranabuhanga twamaze kumenya inkomoko yayo ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ntabwo ari ibintu bipfa kuza ngo byidumbukize gutyo gusa. None nkajyaho nkibaza se ubundi ibi bintu muri rusange inkomoko yabyo ko twamaze kubona ko ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, byaba birimo birerekeza hehe? By'umwihariko mwumvishe ko mu Rwanda irangamuntu y'ikoranabuhanga yamaze kuronshingwa, ndetse yanaronshinzwe habuciyeho iminsi mike ya BNR imaze kugerageza umushinga wa mbere w'ifaranga ry'ikoranabuhanga. Ni ikibazo. Ariko se koko nkuko tubitekereza, ibi bintu ni bibi cyangwa ni byiza? Ndabasuhuje inshuti bavandimwe duhuriye aha ngaha. Imana ibahumugisha. Hari haciye igihe kirekire cyane ntakora, nari maze iminsi nsa nkugiranye, ariko guhugirana ntabwo byari bisobanuye ko ntabatekereza, ntibyari bisobanuye ko nta byinshi dufite byo kuvuga, ntibyari bisobanuye ko ijambo ry'Imana ryavuye muri twebwe, ahubwo uko bwije no ko bukeye Pawulo nivuga ngo tujye dusabirana, nanjye nabasabiraga, ariko kandi nizere ko namwe mwansabiye kugira ngo bigende neza. Nubwo ntigeze mbona abantu bambaza ko ntigikora byagenze gute, banze namwe urukundo rwanyu ari rukeya. Anyway, ntabwo ari yo gahunda y'umunsi rero, ntabwo ari kimwe cyanagira ngo tuvugeho, ahubwo ni amakuru ngira ngo tuganireho. Twabyize kera bamwe, twagiye tubyumva ndetse tukanabifata nk'uko tubibona cyangwa se tubyumva gutyo gusa, ariko kuri iyi nshuro abantu benshi bari kubiganiraho bari kuvuga ngo ibyo bintu noneho byaje. Ibyo ni ibiki? Mu minsi yashize twumvishe inkubiri y'ifaranga rimwe. Abantu benshi bati ifaranga rimwe ryaje ku bitangazamakuru biravugwa, ariko kuri RBA, ariko ibindi bitangazamakuru bishamikiyeho inkuru ziracicikana, ibintu nyine ubona ko byashyushye. Hanyuma mu gihe tukiri mu nkubiri yo kumva ngo ni ifaranga rimwe, twumva n'irangamuntu y'ikoranabuhanga nayo bayikubiseho. Bibaye icyo nakita ngo ni agatogo, ariko abantu ntitwabasha gusobanukirwa neza ngo se ibi bintu birimo birajya hehe, birimo birava hehe. Abantu benshi bakunda kubivuga mu buryo butandukanye, bamwe bakabitangaho ibitekerezo bashingiye uko babyumva, abandi bagatanga ibitekerezo bashingiye uko babisomye, abandi bagatanga ibitekerezo bashingiye uko babibwiwe. Ariko ndibaza ubundi aho ibi bintu byerekeza, wowe nkurikiye turi kumwe, ubyumva ute? Ifaranga ry'ikoranabuhanga cyangwa se ifaranga rimwe twamaze kumenya inkomoko yaryo ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Irangamuntu y'ikoranabuhanga twamaze kumenya inkomoko yayo ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ntabwo ari ibintu bipfa kuza ngo byidumbukize gutyo gusa. None nkajyaho nkibaza se ubundi ibi bintu muri rusange inkomoko yabyo ko twamaze kubona ko ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, byaba birimo birerekeza hehe? Byaba bifite aho bihuriye n'urugendo rwa gikristo ku mukristo? Byaba bifite aho bihuriye sinzi ukuntu ibintu turi kubyumva, ariko abantu bamwe bafite ubwoba mu mitima bw'ukuntu bagiye kwitwara muri izi situation. Abandi nabo bigize ba ntibinde barumva ko ari ibintu biri aho ngo bisanzwe. Bamwe baravuga bati nyamara ibi bintu umukristo uzafata irangamuntu y'ikoranabuhanga cyangwa se uzafata ifaranga rimwe, uwo nguwo azaba akoze icyaha kandi azarimbuka. Abandi batereka reka ibyo bintu ni iterambere, ntacyo bitwaye, nta naho birahuriye no kwizera. Noneho ugasanga hari abandi bantu bahezamo hagati bavuga ngo none ibi bintu twabijyamo tukabijyamo, ariko mu by'ukuri koko ijuru ritabyemera, cyangwa se twakanga kubyakira, nyamara mu by'ukuri ugasanga ntaho bihuriye no kwizera, ugasanga turimo turarushywa n'ubusa. Icyo nicyo kibazo kinakomeye cyane. Abantu rero ntabwo barimo barabivugaho rumwe, nyine nawe nkurikiye byanze bikunze ushobora kuba hari ukuntu bitekereza, kuko by'umwihariko mwumvishe ko mu Rwanda irangamuntu y'ikoranabuhanga yamaze kuronshingwa, ndetse yanaronshinzwe habuciyeho iminsi mike ya BNR imaze kugerageza umushinga wa mbere w'ifaranga ry'ikoranabuhanga. Byose ni turimo turabona abantu tugeze kuvugana ku matelefone cyangwa se kuri WhatsApp, bagerageza kumbwira bati nyamara ibintu twarabyize none birimo biraza byihuta turi kubireba. Abandi bati mu gitondo hari uwambwiye ngo impamvu bari kubikora ngo kugira ngo bazatushyire muri cishwaha, icyo bavuze tujye tuyoboka, icyo bavuze tujye tuyoboka, icyo bavuze tujye tuyoboka. None ikibazo ndimo mbaza wowe nkurikiye, niba uri kunyumva koko, ese ubundi ibi bintu hari aho bihuriye no kwizera? Ndavuga ifaranga rimwe n'irangamuntu y'ikoranabuhanga, ibi bintu hari aho bihuriye no kwizera? Niba hari aho bihuriye no kwizera, ibihamya biri hehe bihamya ibyo wowe ubwawe wizeye? Njye uretse kumbaza ibyanjye, kuko njye mfite nyine ukuntu bitekereza, hari nuko byo ubwabyo biri, ariko wowe niba mufite ubwa mu mutima, ubwo bufite bushingiye kuki?
niba wumva ntabwo bufite mu mutima rero noneho reka nawe nkugarukiyeho. Niba uvuga ibintu ngo ni ibintu biri aho ngaho bisanzwe, ni ibintu biri aho ngaho umuntu nyine yafata nk'ibintu biri aho ngaho nkuko n'ibindi byagiye biza, umuntu yakibaza ngo mbese niba ari gutya ibintu bimeze, induru iri kuvugira ku musozi uriho irasobanura iki? Ni ikibazo. Ariko se koko nkuko tubitekereza ibi bintu ni bibi cyangwa ni byiza? Ese kuki ari ikintu kiri kuza abantu bakavuza induru? Kuki nta bindi bigeze bavugiriza induru nk'ibi ngibi? Kuki ifaranga ry'ikoranabuhanga rije rikaza ari ikibazo? Kuki iranga muri ikoranabuhanga ije bamwe bakayifata nk'ikibazo? Aho ntihaba hari aho turi kwerekeza habucece nk'uko umuvandimwe yambwiye ngo nicishwa ha tukazashiduka ibintu twaramaze kubyecamo ariko kubivamo bitashoboka, urwacu rwamaze kugirwa gutya. Urabyumva ute wowe? Mbese ibyo wizera bimeze biti? Abantu benshi twafashe ibintu tubica amazi, ariko iyo tugenzuye tubona kugaruka kwa Yesu Kristo kutwegereje kurenza ikindi gihe twigeze twizerera. Nubwo ari abavuga ngo dore ngo twabyirutse ngo batubwira ngo Yesu Kristo azaza, ngo basobokuruza niko batubwira ngo Yesu Kristo azaza, ngo yewe ngo n'Abrahamu niko ngo n'aba Paulo niko bavugaga ngo Yesu Kristo azaza. Ariko reka mbabwire ibihe turimo ubu ntago ari kimwe n'ibihe bo bari barimo. Bigeze barwana n'ifaranga ry'ikoranabuhanga se? Bigeze barwana n'iranga muri ikoranabuhanga se? Bigeze barwana n'amakarita agiye atandukanye se? Ibyo ngibyo se hari aho babizi? Ariko iyo dusuzumye tubona ko ibintu byekeye n'iterambere, ikintu bita iterambere ari kimwe mu bintu Satani azuriramo kugira ngo agire abantu afata. Ntago byoroshye wo nkurikiye, ndagira ngo umfashe ushyire muri comment ukuri kubyumva, uvuge ngo nibura jewe nshingiye kubyo nize, nshingiye kubyo nasomye ibihamya byanditse aha sinemera gufata ibi bintu. Cyangwa se nawe umbwira uti nshingiye kuko nasomye, nshingiye kuko nize, nshingiye uko ibintu bimeze, ibi ngibi ndabifata bizaba uko byakabaye. Uduhereze ibihamya by'uko wizera, nibyo byiza kugira ngo n'abandi bazasoma comments, cyangwa se n'abandi bazareba ngo abantu bavuze hiki bazafashwe. Burya mujye mugerageza, hari igihe wandika ikintu muri comment ukabuze ngo ni ibintu biri aho ngaho wenda ngo uteye comment by leisure, ariko reka mbabwire hari igihe umuntu asoma comment agafashwa, cyane cyane nshimira n'abantu bajya batanga imirongo ya Bibiliya muri comments, bakaduha ibyo aho ibintu biri kwerekeza ariko bifashishije Bibiliya cyangwa se bitobye umwuka w'ubuhanuzi. Imana ijye ibaha umugisha. Ikindi basaba, ndashimira abantu mukora share. Imana ibaha umugisha rwose pe, ndabo basabiye abantu mukora share kuko bidufasha kwamamaza ubutumwa. Hari njye kumva nk'umuntu arampamagaye akambwira ati rero ibyigisho byawe nagihawe na kanaka, ariko for sure may God bless you. Imana ibaha umugisha abantu mukora share ndetse n'abantu mukanda like, kuko iyo ukanze like nyine byerekana ko ibyo bintu biri gukurikirwa, bigatuma YouTube bihereza abandi benshi ngo babirebe, burya nawe buvuze ubutumwa. Anyway rero ntago icyo ngicyo cyari cyo cy'umunsi, ahubwo icyo ryo mbabwiye nuko iminsi turimo kwinjiramo ntago ari iminsi myiza, ntago ari iminsi nejeje, ntago ari iminsi yo kujenjeka, ni iminsi irimo urujijo n'urungabangabo ku buryo umuntu adashobora kumenya ngo ndahengamira cyangwa ndahengamira ahangaha. Abantu muri iyi minsi imitwe yabo irajagariye kubera kutamenya uruhande bahagararamo. Baribaza ngo mbese turajya ahangaha duhagarare muri ibi bintu tubyinjiremo, ese turanga kubijyamo duhagarare kuri uruhande, turamenya se ukuri ari ukwenga bariho duhagarara. Icyo nicyo kibazo rero. Niba ufite gufasha abantu ujye ubafasha, ntukabigire ubwiru. Ntukabigire ubwiru, ujye ubafasha bamenye ukuri. Imana ibaha umugisha. Ngannye ku musozo ibiganiro byo tugiye kongera kubigarura no muri tubikoraho, mbabwira ngo mujye ku mavi ndetse nanjye ku mavi dusenge cyane, kuko iminsi turimo ni njyana muntu kandi ntabwo yoroshye, arimo akavuyo kenshi gatuma umukristo agira gushidikanya, akayoberwa inzira ashobora kunyuramo. Ariko hamwe na Yesu, hamwe n'Umwuka Wera, hamwe n'Imana Data, nzi neza ko ibintu byose byanditswe byaranga ngo ntacyo Uwiteka azakora atabanje kuburira ubwoko bwe cyangwa se intoreze. Kandi nawe niba uri muri abo ngabo, nizeye ko nawe wizeye ko hari umwuka ukuyobora ugatuma utajya kure yayo. Reka tubanze dusenge mbere ko dusoza. Data mwiza, mu byo dukunda kandi ukiranuka, ni wowe wera ikiroro n'ikibi cyawe. Iminsi turimo iraruhije, ibibazo biratwugarije, duheze mu rungabangabo. Data turakwinginze kugira ngo ugire iki dukorera, uduhe Mwuka Wera abasha kutwereka inzira dukwiriye kunyuramo, kugira ngo twe guteshuka ngo tuyobe inzira, ahubwo dutumbire umusaraba kugira ngo tumenye aho dukwiriye kwerekeza. Ngwino bane natwe, ari jyewe ari umuvandimwe, twese duhe umugisha. Tusenge mu izina Yesu Kristo turakoze. Amen.